nkora amateka ya muzika ndimo ndashaka kwiyubaka nkora amateka sawa sawa. Inkuru y'incamugongo ku muhanzi Christian Rukundo Nsengimana uzwi nka Chris Easy ari mu gahinda ko gupfusha umubyeyi we yakundaga cyane nk'uko atahwemaga kubigaragaza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye mu biganiro bagiye bagirana. Uyu mubyeyi akaba ari we yari asigaranye wenyine. Wowe mushya kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube wakora subscribe na like ndetse ukanayisangiza n'abandi. Njyewe uri kumva ndi Mugisha, muhaye ikaze. Umubyeyi wa Chris Easy yitabye Imana mu gitondo cyo kuwa 13 Kamena 2025 nk'uko byahamijwe na Junior GT usanzwe ureberera inyungu z'uyu muhanzi. Nyina wa Chris Easy yari amaze iminsi arwariye mu bitaro bya Nyarugenge. Yitabye Imana mu gitondo cyo kuwa 13 Kamena 2025 azize indwara ya diabete. Junior GT yagize ati yari amaze iminsi arwaye, yewe na nijoro twavuganaga atubwira ko yumva ameze neza mu gitondo ari butahe, ariko dutunguwe n'ukuntu twakira inkuru y'uko yitabye Imana. Mu minsi ishize nibwo Chris Easy yatangiye kugaragara ari kumwe n'umubyeyi we kuri chaîne ya YouTube baganira ku bintu bitandukanye, by'umwihariko bakajya no mu buzima bwite bw'imikurire y'uyu muhanzi. Uyu mubyeyi waruherutse guhishura ko yihebeye indirimbo Inana y'umuhungu we yitabye Imana. Yari agize amahirwe yo kubona umuhungu we akabya inzozi zo kuba umuhanzi w'icyamamare mu Rwanda, ariko birangiye atabibonye. Mu kiganiro bari baherutse gushyira hanze, uyu mubyeyi yabwiye Chris Easy ko urwibutso amufiteho kuva mu bwana ari umunsi yavutseho, kuko uwo munsi yavukanye umunaniro. Ati wavukanye inzara ikabije bituma umuganga kujyana ku mashini zita ku bana, nubwo ari uruhinja wavukanye amahane, wanga kukajyamo bituma muganga avuga ko nubwo wavukanye inzara ariko wavukanye imbaraga. Uyu mubyeyi yakomeje avuga ko iteka iyo abonye umuhungu we amubonamo indwanyi yo mu buzima bikamwibutsa intambara yarwanye.